Se Fabiola kuva yava mu bitaro, tumaze kuba twabona ko nta mahoro aragira muri runo rugo, kubera ko uyu mugore ahora amuteza ibibazo byinshi cyane. Ndetse n'ubu muri kubona ko ahubwo ntaramuteza ibibazo birenze, ahubwo nibwo agitangira. Ese Fabiola utekereza ko azatuza? Ese utekereza ko uyu mugambi mubi uyu mugore amufitiye azawugeza, azagera ryari akimugendaho? Fabiola we akomeje kuba yarira ayo kwarika. Ese kutubona n'ubu batangiye kuba bamuteza n'imyuka mibi, batangiye kuba bamuteza n'ibintu bibi cyane, uratekereza Fabiola araza kuba yagira amahoro? Ese ko tubona uyu mugore akomeje kuba yazana imigambi mibi zo kuba yamugirira nabi ku rwego rwo hejuru, kandi tukaba tuzi ko ndetse n'ibyabazanye we n'umukobwa wiwe batarabigeraho, utekereza ko Fabiola azatuza bigenze ute? Guys, mwaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere bugeze hano kuri iyi channel, icyo tugusaba, niba urimo kubona utarakanze kuri buto ya subscribe, turagusaba kugira ngo dutere inkunga ko bakanda kuri buto ya subscribe, tumubundi tujyane mu biganiro byose tuba turimo gutegura umunsi ku munsi kuri filimi yacu Tales of Love. Ikindi tugusaba no kuba watanga ibitekerezo, ukaba watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Tales of Love. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'agaciro, murabizi ko muri abantu b'intwari mu buzima bwacu. Ku muntu rero uba warakoze subscribe hano kuri iyi channel, we aba ari umuntu w'intwari mu bikorwa byose tuba turimo gutegura umunsi ku munsi. Ese Fabiola utekereza ko azatuza? Ese Manzi ko tubona nawe akomeje kuba yashihura uno mugore bya danger, kandi twaba turi kubona ko uno mugore n'ubundi mission yamuzanye muri runo rugo rwe atarayigeraho, atari ahubwo ataranatangira, utekereza ko noneho bizarangirutse? Ese ubona Fabiola kugira ngo azabone amahoro, ubona Fabiola kugira ngo azatuze, hari ikintu yakora kugira ngo azisange bino bikorwa byose nta ngaruka byamugizeho, ahubwo abicemo kigabo? Guys, turi kubona ko situation iri gucamo iri gukomeza kuba yaba mbi cyane. Turi kubona ko Fabiola ibikorwa byose ari kuba yacamo bikomeje kuba byamubera ihurizo rikomeye cyane, kandi ntabwo tuzi nimba araza kuba yacika hano hantu n'amahoro, kubera ko ibintu batangiye kuba bamukorera si iby'inaha mu Rwanda. Ese ubona Fabiola arakora iki? Ubona Fabiola araza kuba yarenga hano hantu bigenze ute, ko tubona noneho situation ikomeza kuba yamubera mbi cyane, ko tubona ibikorwa bakomeje kuba bamukora bikomeje kuba byaba indengakamere? Wowe ukunda filime yacu Tales of Love, utekereza ko Fabiola ndetse na Manzi uru rugo rwabo ruzigera rugira amahoro, mu gihe uyu mukecuru akibagendaho ku rwego rwo hejuru, mu gihe uyu mukecuru ataba yifuza ko Fabiola yabona amahoro, mu gihe umukecuru ataba yifuza ko Fabiola yatuza, mu gihe cyose yifuza kuba yamuhemukira ku rwego rwo hejuru? Utekereza ko Fabiola azakora iki kugira ngo nawe atazahemukira n'uwo mukecuru bene kano kageni, ko tubona n'ubundi yatangiye? Ese ubona bizarangira ute? Guys, wowe ukurikirana filime yacu Tales of Love, ndetse ukaba wageze hano kuri iyi channel, ikintu cya mbere gisabwa kugira nawe winjire mu banyamuryango bagize filime yacu Tales of Love ni ukuba wareba nimba warakanze kuri buto ya subscribe, n'utarekanda ukaba wayikanda kugira tujyanemo ibiganiro byose tuba turimo gutegura umunsi ku munsi. Kandi ikindi musaba ni ukuba wowe ukurikirana filime yacu Tales of Love, ni ukuba utava hano kino kiganiro kitarangiye, kuko ni byinshi tubiba biravugirwamo byo uraza kuba wabona muri episode iraza kuba yakurikira kuri filime yacu Tales of Love. Ubu ngubu tuvugana, byose byose muri kubona ko bitangiye kuba byasobanuka noneho ahantu birimo kuba byagana. Fabiola turabizi ko byanga byakunda nta mahoro azigera agira mu gihe cyose uyu mukecuru bakibana muri runo rugo. Fabiola turi kubona ko situation yo ari kubamo ikomeje kuba yaba mbi cyane, kubera ko byanga byakunda kuba yatuza umukecuru bakiri kumwe hano muri runo rugo ni ibintu bitapfa kuba byashoboka. Rero guys, murabizi ko twe tudatinda amagambo. Icyo tubasaba ni ukuba twabaho umwanya mukaba mwatanga ibitekerezo, mukatubwira namwe ukuntu muba muri kwiyumva ko filime yacu Tales of Love. Rero n'abatsindiye, twongere duhure kuri indi episode kuri filime yacu Tales of Love. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri iyi channel. Ngiye mwumvaga ni Niyonsenga Venkey.